Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuhuje mwese abakurikije ijambo ry'Imana n'abazabyumva nyuma turasuhuje mwese mwese mu izina rya Yesu Amen tujye ku ijambo ry'Imana Imana iduhaye rijya gufasha ubugingo bwacu reka mbanze nsenga Imana urakoze Mwami Yesu turagushimiye kubwira ijambo n'ijambo ryawe kandi ijambo ryawe riza rifite impamvu kuko abaryumva bose ufite ukuntu buri wese bamuteguye ku buryo agira icyo yumva kijyanye n'ubugingo bwe ndasabye rero kugira ngo ijambo Mwami Yesu rifate umwanya ukomeye mu mitima y'abaryumva n'abazaryumva nyuma kandi rigere ku ntego n'ingingo y'ubwoko bwawe abafite ibyifuzo bitandukanye buri wese umubere igisubizo kandi sabiye abarwayi ngo bakize ngushimiye ko ubikoze mu izina rya Yesu Amen. Ijambo ry'uyu munsi ni ijambo Imana impaye riboneka muri Samweli wa mbere igice cya 17 umurongo wa 38 kugeza 39 amagambo magufiya reka mbanze ngasome mu izina rya Yesu maze Sawuli yambika Dawidi imyambaro ye n'ingofero y'umuringa ku mutwe amwambika n'ikoti ribuheshejwe iminyururu Dawidi aherako yambara inkota ku myambaro ye agerageza kugenda kuko yari atarayigeramo Dawidi abwira Sawuli ati simbasha kujyana ibi kuko ntabimenyereye aya magambo na magambo atubwira nanone ku kuri Dawidi Dawidi nkunda kumuvugaho Dawidi n'umukozi w'Imana n'umuntu Imana yatoranije dufite byinshi twamwigiraho niyo mpamvu kumuvugaho mu buryo butandukanye harimo inyungu kuko Dawidi hari ibyo twiga dushingiye ku buzima bwe kandi bikadufasha ahangaha nkuko mubyibuka ni cya gihe ibintu byari byakomeye Goliyati gihanganye Goliyati yarazengereje ubwoko bw'Imana yarabateye ubwoba yirirwa mbese atuka Imana y'Abisirayeli agatuka umwami wabo akagira gute yari umurwanyi uteye ubwoba w'igihangange ufite ukuntu yaramenyereye imirwano bose bamutinya uyu munsi rero ahangaha ni cya gihe nyine Dawidi yaraje agemuriye abakuru be ariko atazi ibibazo uko bimeze atazi ibintu byakomeye noneho ageze hariya ahantu asanga Goliyati yabaye Goliyati umwami yahinze imishyitsi yagize ubwoba abasirikare bose bagize ubwoba ndavuga abisirayeli ubwo ngubwo Dawidi abwira umwami ati reka jyewe ngende kandi uriya Goliyati ndamwica bibanza kugirwaho impaka bakavuga ati ese wagasorewe gatoya urabona warwanya Goliyati w'igihangange umenyereye imirwano mbese urabona ukuntu natwe twabihindutse turamutinga turamuzi uko ameze ateye ubwoba nuko ariko byarangiye nyine umwami Sawuli aravuze ati ok niba wiyemeje kugenda kujya kurwana na Goliyati Imana ibane nawe ngaho genda noneho aha dusomye uyu munsi rero naho Dawidi umwami yamwambitse imyambaro ye yo ku rugamba y'umwami avuga ati ubwo wemeye kujya kurwana wa gahungu we reka nguhe imyambaro yanjye ugende kamemo wikingiye
ufite intwaro zo kurwana kuko nuko ugenda urwane tutazi kureba uko bigenda. Dawidi ngo abyambaye yambaye imyambaro ya Sawuli, yambaye imyambaro imenyerewe ku rugamba bakoresha ku rugamba, nk'amakoresha ku rugamba rwana yambara agiye kurwana. Dawidi asanga iyo myambaro imuremereye, asanga biramubangamiye, aravuga ati ibi ntabwo nabikoresha, subirana imyambaro yawe, subirana nuko akavuga ati subirana ingofero yawe, subirana inkota yawe, subirana mbese byose, kuko ibi ngibi bakoreshaga ntabwo nabikoresha, ndumva bindemereye kandi ndumva bimbangamiye bitatuma numva mbohotse mu kurwana, kuko njye simenyereye kurwana nambaye ibintu nk'ibi ngibi. Dawidi aravuga ati warubimaye kuko ariko bisubirane kuko ntabwo nabikoresha mu rugamba ngiyemo. Aya magambo nyasoma ni amagambo yanyigishije ikintu gikomeye. Aya magambo ni amagambo yerekana ko Dawidi yari amaze kwemererwa kujya kurwana. Burya hari ujya ahantu ukavuga uti ikinjyanye ni iki, njyana no gusaba iki, ariko igikuru mbese mu bikujyanye uti ningira Imana bakakimpa, urumva ndashima Imana, ndumva ndaza kumva nshubijwe, ndaza kumva mbese ngeze ku ntego y'icyanjyanye. Dawidi ikintu yari afite nk'intego ahangaha cyari ukwemererwa kujya kurwana na Goliyati, kuko hagomba kuboneka umuntu umwe bita champion. Icyo gihe uko barwanaga bitandukanye ari nk'uko muri iki gihe barwana, harwanaga abantu babiri gusa mu mpande zombi, bagaturanya champion umwe ku ruhande rumwe, abandi bagaturanya champion wundi ku rundi ruhande, naho aba bantu uko ari babiri bakarwana, utsinze ubwo akaba atsinze mu izina ry'abaserukiye. Ubwo Dawidi yari ahangaha anegosiya asaba umwami ngo amureke agende nka shampiyo w'Abisirayeli agiye kurwanya Goliyati w'umushampiyo w'Abafilisitiya. Ubwo Dawidi amaze kwemererwa icyo yashakaga, amaze kwemererwa kurwana na Goliyati, amaze kwemererwa kugenda aserukira ubwoko bw'Imana, amaze kwemererwa kuba ni we utoranijwe, icyo ngicyo cyaramushimishije kuko nicyo yashakaga mu by'ukuri kuruta ibindi. Nana aya magambo yari yasomeye uyu munsi nasanze burya ariko dusomeye ibintu twihuta, ariko burya hakaba harimo utuntu yenda umuntu yenda atatekerejeho cyane. Ariko Dawidi amaze kubona uburenganzira bwo kurwana, bwo kujya kurwana na Goliyati, hakurikiyeho ko bamuha noneho uburyo yakoresha cyangwa imyambaro yagenda yambaye kugira ngo abashe kurwana. Ibyo rero Dawidi si byo byari ibanze mu byo yaje kunegosiya. Ntabwo Dawidi yaje kunegosiya imyambaro ya Sawuli, ntabwo yaje kunegosiya ingofero ya Sawuli cyangwa inkota ye, ahubwo yaje kunegosiya cyangwa yaje gusaba gusa kwemererwa kujya kurwana na Goliyati. Amaze kubyemererwa rero ibyakurikiyeho by'imyambaro, by'inkota, by'ingofero bya Sawuli, ibyo ngibyo Dawidi yavuze ati ibi ngibyo simbishaka. Ni nkawe akavuze ati mu by'ukuri cyangwa nuko namaze kwemererwa kame mu mwami kuba yanyemereye, ntabwo ari bwusubireho, noneho ibisigaye ni ibindeba jyewe Dawidi. Namaze kwemererwa, mfite uburenganzira, mfite uruhushya rwo kurwana, umwami yabyemeje, ariko bijyanye n'imyambaro mfite uburenganzira bwo kuyanga, kandi kuyanga ntabwo bivanyeho ko nkomeza kwemererwa kuba naserukira Abisirayeli mu kujya kurwana na Goliyati. Imyambaro yo sindi buyemere kuko ntabwo ihwanye cyangwa se ihuje n'uko ngomba kuba meze ndi kurwana, simenyereye kurwana nambaye ibi byambaro bimeze bityo biremereye, ahubwo menyereye kurwana nka Dawidi kuko nasanga ndwana nkica intare, nkica ibiyoka binini, nkagira gute ngerewe, ndagenda nka Dawidi, singenda nka Sawuli, ndagenda nka Dawidi, singirana inkota ya Sawuli, ndagenda nka Dawidi nk'uko nsanga ngenda nkarwana ndi kumwe n'Uwiteka Imana yanjye. Dawidi yanga imyambaro ya Sawuli, Dawidi yanga inkota ya Sawuli,
Dawidi yanga ingofero ya Sawuli, Dawidi yanga ibyose ikoti n'ibiki byose, Dawidi byose by'ibyo arabyanga. Avuga ati nemerewe kurwana ariko ibingibyo simbikoresha. Burya rero tukwiye kugira gusaba Imana ngo igiduhe ubwenge bwo kumenya gukoresha neza amahirwe twahawe. Amahirwe Dawidi yamaze guhabwa nayo kurwana na Goliyati kandi yarize kumutsinda mu izina ry'Uwiteka, kuko Dawidi yarizeye Uwiteka ko ari umurwanirira, nkuko asanga n'ubwo adamufasha mu ntambara zindi zatambukaga ari muri aya mashyamba. Ariko Dawidi amaze kwemererwa kurwana, icyo atemeye ntabwo yemeye gukomeza kugendera muri vision, kugendera muri gahunda y'uburyo umwami asanga arwana. Dawidi yemeye kujya kurwana ariko ntabwo yemeye gukomeza kugendera muri gahunda bari mu kumuha z'imyambarire z'ukuntu ari bwitware. Ariko na Goliyati ahubwo yavuze ati icyangwa nuko namaze kwemererwa, asigaye igihe kwira nka Dawidi, ibindi byose bandeke, ntabwo ndi bugende nambaye imyambaro ya Sawuli. Ahantu harimo ikigisho gikomeye cyane. No mu gakiza kacu dukizwa n'amaraso ya Yesu twese, dukizwa n'amaraso amwe ya Yesu. Agakiza ni kamwe kuko kaba mu maraso ya Yesu. Ariko burya nta muntu uri kopi y'uwundi, nta fotokopi y'abakristo ibaho. Ntabwo umukristo akwiye gushaka kuba nka kanaka, kuko niyo bigerageje arabwira ugasanga ntibiri kumacinga. Kuko ntabwo Yohana ari Yosefu, ntabwo Misheri ari Jean Bonaparte. Nta agakiza ni kamwe, dufite n'ubumwe bw'agakiza nyine k'Imana, ariko ntabwo turi iniforume. Iniforume mugenzi wawe yambaye ukijijwe, byanze bikunze siyo wambaye, nuko muhujwe nuko mwese mukijwe n'amaraso ya Yesu. Ariko ntabwo umuntu asa n'undi ngo abe kopi y'undi. Mu bintu by'agakiza burya umuntu orijinali, nta fotokopi ibaho ku muntu n'uwundi. Umuntu ni umwe n'Imana ye, n'undi ni umwe n'Imana ye, ariko tugahuzwa n'uko twese turi mu gakiza twaboneye mu maraso ya Yesu. Ariko ntabwo tuba iniforume. Niyo mpamvu utagomba gukizwa wigana undi ngo kandagire hano, reka nkandagire hano, byanze bikunze. Hari igihe wowe ugomba gukandagira aho Imana yateguye ahandi, nubwo mujya hamwe. Ubwo rero Dawidi aravuga ati ngiye kurwana, uburyo ngiye kurwanamo si ubwo basanzwe barwanamo, ntabwo ngiye kurwana nambaye imyambaro yabo, nubwo ngiye kurwana mu izina ry'Uwiteka, kandi nkaba ngiye kurwana nk'Umwisirayeli, kandi nkaba nemerewe n'umwami, ariko ntabwo ndi bugere nambaye imyambaro y'umwami, kuko ndumva ntayimenyereye. Niko yaravuze ati, Dawidi abwira Sawuli ati simbasha kujyana ibi, yabyise ibi, sinshaka kujyana ibi kuko ntabimenyereye. Urumva ko nta kopi. Niyo mpamvu rero mwene data, mushiki wanjye, urakijijwe koko, ariko wihanga amaso kuri mugenzi wawe nawe ukijijwe, wibwira ko ugomba kugenda nk'uko agenda, kuko ariyenda hari ibyiza wagenda umwigiraho, ariko ntabwo uzanyura byanze bikunze mu kadomo uko ari gutambuka. Ingendo ye si uzagendamo byanze bikunze nubwo mujya ahantu hamwe, kuko inzira ni Yesu, niyo nzira yacu twese. Ariko buri wese afite uko yahamagawe, buri wese afite uburyo Imana imukoreshamo, buri wese afite
uburyo bwe bwihariye udahuje n'ubwundi nubwo ari impanga yundi mwavukanye buri wese afite ukuntu Imana ikorana nawe mu buryo specifique mu buryo bwihariye buri wese afite nubwo dukinjwe twese n'amaraso ya Yesu ariko buri wese ibigeragezo tunyuramo si bimwe imigisha tunyuramo si imwe imirimo dushinzwe mu murimo w'Imana si imwe impano zacu si zimwe ariko twese turakijijwe twese turajya hamwe twese turabana b'Imana ariko ntabwo twambaye bimwe urumva Sawuli yambaraga iriya koti akambara niyo akagira niyo nkota akagira gute ndabyo byari byemewe ariko Dawidi we Imana avuga ati ibyo se byiri bujyane ahubwo fata umuhumetso wawe gusa ushyiremo nibuye urumva abandi batsindishaga inkota n'amacumu Dawidi we yatsindishije ibuye n'umuhumetso ni ukuvuga ngo buri wese afite uko akoreshwa n'Imana muri uyu muhamagaro dufite twese ubwo rero ntuzigane byanze bikunze undi muntu hari aho bizagenda bisa ariko nujya kubona usange hari aho bitandukanye ubwo rero ni ibintu bisaba ko biba original nta fotokopi ibaho hari umunyeshuri mwabigeze gukopera yize kopera undi munyeshuri bari muri examen uwo yakopeye ari umuhanga kuko none nage ndakopera yandukura mbese ibyundi yandukuye noneho ikibazo cyavutse rero yenda nubwo tutazi kuza n'ibyo ndi kuvuga ariko ndagira no kugira ngo bafashe mu gutekereza noneho umunyeshuri w'umuhanga ageze agiye kurangiza asaga yibeshye yo usanga yakoresheje formule zitari zo asanga yakoze ibyo atagomba kuba yakoze byose arabisiba atangira bundi bushya none abandi bakopeye abuze uko abigenza ati ko nagicungira kuri uyu nguyu none akaba bisibye biragenda gute mbo yenda no kujya gukopera uwo nguwo byari binakomeye gukopera nyine urumva ni nko kwiba hari igihe bagucunga bavuga ati nitubona kopera turamuha zero ntabwo ngiye kubona amahirwe yo gukopera uwo nguwo ahubwo wa wundi w'umuhanga yatangiye bundi bushya atangira nyine kuko yari yibutse ukuntu yagomba kuba yabigenje uwo muhanga nawe imanuka byose yabirangiza aragenda aruzuza wa wundi wakoperaga ni ukuvuga ngo abuze uko akopera wa wundi kandi nta kindi afite mu mutwe cyo gukora nyine ubwo wowe ndabona zero ngo mu bintu by'Imana ugomba kumenya ko ukorana n'Imana yawe harangiye usanga uri kumwe n'Imana yawe nta wundi muntu wagira icyo agufasha mu rugendo ugezemo cyangwa se aho ugeze bisaba rero ngo umenye gukorana n'Imana yawe kuko hari aho bigira ugasanga utari bwigane undi mugenzi wawe ngo bikunde hari aho bigira ugasanga mu by'ukuri ugomba gukorana n'Imana mwembi gusa kuko ugeze ahantu hakureba uri mu muhamagaro wawe udasa n'uwundi byanze bikunze ntabwo uzigana uwundi kandi mudahuje umuhamagaro ku kantu kose niyo mpamvu ugomba kumenya gukorana n'Imana yawe ku giti cyawe rero Dawidi icyigisho kirimo gikomeye ni uko ugomba kumenya uwo uri we ukamenya n'uburyo ukorana n'Imana yawe kandi ukamenya ko ariwe bigira ugakoresha ibyawe utavana ku wundi muntu uwo ari we wese mwitoze kumenya ko muri original cyangwa se umuntu afite ukuntu ari we ku giti cye udasa n'undi muntu utakora nk'iby'undi muntu byanze bikunze ahubwo ko hari igihe usanga ugomba kumenya uwo uri we ugakorana n'Imana yawe kuko n'ubundi igihe kimwe hari igihe uzasanga uri kumwe n'Imana mwembi nta wundi muntu uhari uri gusobanura ibyawe uri gusobanura ibyo wakoze nta wundi muntu uhari kuko umuntu ni unique umuntu ni umwe ku giti cye n'Imana ye tujye gusenga Imana ngo Imana idufashe tubashe kumenya abo turi bo tubashe kumenya uburyo dukoresha amatalanta cyangwa se iby'Imana yaduhaye gukoresha tubashe kumenya abo turi bo twe kwigana abandi byanze bikunze ahubwo tumenye kubana n'Imana yacu umuntu wese azi ko igihe kimwe azaba ari kumwe n'Imana
yisobanura mu ruhande rwe wenyine nta wundi muntu avugira nta n'umutega amatwi wundi ngo amufashe ahubwo umuntu we n'Imana ari bombi bwo wenyine gusa icyo gihe kizabaho tugiye gusenga Imana. Urakoze Mwami Yesu kubwira ijambo. Dawidi yageze aho abona ko atakoresha imyambaro ya Sawuli nubwo yari amaze kwemererwa kurwana na Goliyati ariko yasanze ko ibikurikiyeho bimureba ku giti cye bitakireba Sawuli ahubwo agomba kumenya gukoresha uburyo yumva Imana yamukoreshamo. Ndakwizeye Yesu kugira ngo iri jambo rifashe umuntu wese abashe kumenya uburyo yamenya gukoreshwa nawe atigana undi muntu ari wese. Byabaje mu izina rya Yesu. Amen. Imana bayi migisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.